Juti z'Imana hari igihe usanga twumva ko Yesu ari umwami, iyo ndimo kuramya ndirimo indirimbo z'umwuka, iyo ndimo kubwiriza nk'ubu ndimo kubwiriza, cyangwa se iyo ndimo kwiyiriza ndimo gukora umurimo witwa umurimo w'Imana. Ariko nagira ngo nkubwire yuko akazi kose ukora, either urakorera Imana cyangwa urakorera Satani, biterwa n'ubushatse guhesha icyubahiro. Hitamo kubahisha Imana akazi kawe, ugakore wubaha Imana. Ndagira ngo nkubwire dusome muri Abakolosayi ibice bitatu, umurongo wa 23. Abakolosayi ibice bitatu, umurongo wa 23 n'uwa 24. Wumve ukuntu havuga. 23 aravuga ngo ibyo mukora byose mubikore mubikuye ku mutima. Ntabwo bavuze ngo nimusenga cyangwa nimwiyiriza cyangwa nimuririmba cyangwa nimuvuga ubutumwa, ahubwo baravuze ngo ibyo mukora bingahe byose, ibyo mukora byose mubikore mubikuye ku mutima, nk'abakorera shobuja mukuru badakorera abantu. Murongo wa 24, muzi yuko muzagororerwa nawe muhawe wa murage, kuko mukorera shobuja mukuru ari we Kristo. Ndagira ngo ubwire ngo icyo ukora cyose, niba utarubizi, hari shobuja mukuru. Niba ukorera umuntu ukora akazi ko mu rugo, uri mu gikoni urateka cyangwa se ukora isuku mu rugo, shobuja ugaragara nta uhari, ujye ukora wibuka ko hari shobuja mukuru ureba ahantu hose wo mu ijuru. Nukora n'ubwizerwa azaba bibona kandi azakugororera. Niba wigisha abana mu ishuri, directeur ntawe uhari, n'utwara dutoya ntabwo tuzakuretinga ngo tuve ngo wigishije nabi. Ariko nubikora utinya Imana, nubikora wubaha Imana, uzamenye ngo ibyo urimo gukora urakorera Imana. Niba uri umuganga uvura abarwayi, ukabavura udasunikwa n'amafaranga gusa, ukabavura ukoresha umutima wawe wose ushaka kubafasha kubw'icyubahiro cy'Imana, ugafata abarwayi neza ukabitaho neza ubikora nk'ukorera Imana, uzamenye ngo isobuja mukuru ari we Kristo. Ibyo nabyo arabibona kandi azakugororera. Niba uri mu kazi uri umucamanza wicaye ku ntebe yo guca imanza, ukava ngo ngiye guca imanza, nzi neza ko Imana yo mu ijuru ibihererwamo icyubahiro, ukabikora uziko Imana yo mu ijuru ibyishimira, uzamenye ngo urimo urakorera Imana. Niba uri umuyobozi uri mu rwego rufata ibyemezo, ukabifata uvuga uti ndashaka gufata ibi byemezo mu buryo buhesha Imana icyubahiro, uzamenye ngo urimo urakorera Imana. Akazi kawe ka buri munsi ni uburyo bwo kuramya Imana. Niyo mpamvu Yesu Kristo ubwo Satani yamujyanye ku musozi agashaka kugira ngo amwereke ubutunzi bw'isi n'ibyubahiro by'iyi si, akamubwira ngo apfukame amuramye ngo abimuhe byose, Yesu yamubwiye ngo oya, haranditswe ngo ujye uramya Imana yawe kandi aba ariyo yonyine ukorera. Ni byiza iyo umaze kumenya iryo banga, akazi kose ukora ujye ushaka kumenya ngo se databuja mukuru hirya y'uyu bosi umpemba, databuja mukuru ureba ibyo nkora akanabingororeramo ninde, ni Imana cyangwa se hari Satani? Nubikora uzi ko hirya yawe hari Imana, uzakora akazi gahesha Imana icyubahiro. Yesu arifuza kumutware no mu kazi kawe. Umukristo wese yagombye gukora akazi mu buryo buhesha Imana icyubahiro, ku buryo abakubona uruvura abantu bakabona batuye umuntu akora akazi mu buryo buhesha Imana icyubahiro. Icyo gihe Imana iba yarabaye umutware no ku kazi kawe. Hakaba hari n'ibintu utakora, hari amanyanga utakora mu kazi kubera ko Yesu Kristo ari umutware no mu kazi kawe. Hari n'akazi utakora kubera kubona ko ntabwo ugiye guheshamo Imana icyubahiro. Hari ibyo utakora kubera kuzi ko bitagiye guhesha Imana icyubahiro. Muri Matayo 5:16 hakaba ngo nuko rero mureke umucyo wanyu urase, ngo abantu nibabona imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze So wo mu ijuru. Wakwemera ko Yesu ahabwa icyubahiro no mu kazi kawe, ukamwemera ko akubera umutware?